nyogokuru yari atuye hakurya y'ishyamba. Arigezemo ahura n'ikirundo kiriyoberanya. Bwiza ntiyabimenye, kimuramukije arakigeza. Kiramubaza kiti, uragana he? Aragisubiza ati, bite bebe. No, nese. Koko mama yambwiye ngo ngangaranga yajyuka no mu gitondo kagende ngo nava ku kazi azajye ajya kwa muganga mu bitaro kinyinya. Ubu ahita ariko ajya agiye kurwaza umutantini. Niko byagenze? No, yagiye gukazi. Ngo naraza kuku ngo azaga ka ejo. Ni ko yavuze. Ko mama yavuze? Papa, waje ukita ku mwana wawe? Papa. Ndi mu kazi shaho. No, nise papa. Uri muri corona? Ngaho genda wicare mu ntebe urebe televiziyo. Wanjye ukwita ku mwana wawe. Papa, narakaye. Ariko igihe wahereye unesha umutwe sha. Ubona ari mu kazi sha. Ubona nta kazi mfite sha. Ubwo sha. Ubona nta kazi mfite. Ye? Ndaraza kukuraga kuri mama naza. We, ceceka! Ndi mbere genda hariya. Po. Kwa siku mamurugo sinji zao nirangi.